Yes, nongeye kubasuhuza mwese bakunzi ba Gitekamanzi Official, buri wese akomeza agubwe neza aho aherereye ku isi. Ni wa mwanya rero tugiye kugaruka ku makuru ya business, turakibanda kuri Pi Network. Mbafitiye amakuru meza kandi afite gihamya. Ubu tuvugana turi ku isaha ya saa 5:32 ubwo ndimo mvuga. Hanyuma ariko inkuru ngiye kubabwira ni inkuru yasohotse isaa 5 z'ijoro n'iminota 8. Iyo nkuru ku itariki 11 nyine z'ukwa 12 2024 isohoka ku rubuga rwa Pi Network rwa X, ku rubuga rwa Core Team. Ni inkuru igira iti remember that the speed and throughput of a region's progress in KYC and migration depend on the abundant availability, accuracy, and responsible work by a crowdsourced human validators. Join forces to speed up the KYC and migration process in your region and receive Pi for your good work. Learn more. Hano baratubwira yuko batubwiye ko umuvuduko wo gukora igikorwa cya KYC ndetse na migration, uwo muvuduko uraterwa n'ubwinshi cyangwa se ubwinshi, reka dukoresha ubwinshi, ndetse n'ubudakemwa bw'amafoto cyangwa accuracy, reka mbyite ubudakemwa bw'ibyo tuba twakoze, ndetse aba validators bari mu gukora ibyo bari mu gukora, ubudakemwa babikorana ko mu bwabo baboneka, bakaba bahagije, abundant availability, use baraboneka ko bahari, baraboneka, iyo boneka barakora. Ibyo byose kugira ngo muri aka karere k'iwacu bigerweho barabikesha abo ba validators. Barahamagarira buri wese kuba umuvalidator wa KYC kugira ngo migration, igikorwa cya migration gishoboke mu karere k'iwacu, bityo banaguhe Pi z'icyo gikorwa wakoze cyiza. Ibi ngibi birimo iki? Reka mbereke. Ubu tuvugana hari andi makuru yasohotse y'ikinyamakuru Binance. Binance muti yasohoye iki? Binance muribuka ko ikorera muri Pi Network cyangwa se yamaze kwinjira muri Pi Network, ariko Binance ntago ari umushinga wo kuza gutya muri Pi Network gusa. Binance ni exchanger. Ndagira ngo mbamenyeshe yuko amakuru Binance yaraye isohoye aragaragaza yuko Open Mainnet nta gisibya iraba ishobora kuba muri uku kwezi kwa 12 mu mpera. Kubera iki? Kubera ko nta tariki ntarengwa cyangwa se isobanutse izwi, ariko Binance yo yamaze deja nako yarabikoze, yamaze kulistinga Pi. Ariko si ibyo gusa, banagabanyije igiciro cya transactions zizajya zikorwa, aho ari 0.05999 ni amafaranga y'amanyarwanda atagera no ku bihumbi 5. Iki uwo bazajya bafasha mu kuvunja kintu ni ingenzi cyane. Mw'abantu mwe, Pi Network iri aha ngaha na Binance biri aha ngaha neza neza, bameze nk'umukwe n'umugeni, bararebana kana ko mu jisho, baracungacunganwa, undi arihe ari mu biki. Binance irasa nkaho yashimangiye nubwo umunsi utazwe, batangiye bavuga ngo Pi Network mainnet to launch soon. Urumva soon ni vuba. Nyamara ibi bintu nababwiye nanjye navuye kwizima, naremeye navuga nti ibi bintu nyamara bishobora itariki 31 bishobora kuvamo ikintu.
Pi Network is currently operating on a testnet with plans to launch the Open Mainnet by the end of 2024. Although no official release date has been confirmed. Nubwo nta tariki ya nyayo izwi, ariko barimo barakora ibishoboka byose kugira ngo barebe ko bagira Open Mainnet mu mpera z'uyu mwaka wa 2024. The mainnet will introduce the ability for Pi coins to be exchanged for other digital assets or fiat currencies. Recent updates, nukuvuga ngo hano baratubwira yuko Open Mainnet izinjiza cyangwa se izatangiza ubushobozi bwo kuvunja Pi network, Pi coins, ubwo bushobozi cyangwa se Pi assets. Ubwo bushobozi rero cyangwa se no mu yandi mafaranga asanzwe bazajya bakuvunjira Pi mu ifaranga rya Binance, rya USDT n'izindi, ariko n'andi mafaranga asanzwe. Amakuru mashya rero arimo na yahe, such as the release of testnet 2 has improved. Niho bavugaga rero ko banagabanyije igiciro cya transactions zizajya zikorwa muri iyo échangeur cyangwa se exchanges. Akanga kare kambe nkagarukije hansome karakagambo kajya gusoza kavuga ngo once the Open Mainnet is launched, Pi coins will be tradable for other cryptocurrencies and fiat currencies. Ngo Open Mainnet ikimara kuba izahita itangira gucuruzwa mu mafaranga y'ikoranabuhanga yandi cyangwa se mu mafaranga asanzwe. Iki ngiki nkibabwiriye ko bigaragara yuko iminsi isigaye ibarirwa ku ntoki, iminsi 10 ngira ngo 19, ibintu birakomeye. Open Mainnet ishobora kuba pe nako bingibi nta gushidikanyaho. Bityo rero umuntu wese uzi yuko afite KYC, iyo tariki kazagera atari yayikora, Pi azazamburwa zose. Ejo hari wambwiye ati ni ukunyagwa. Yego rwose niryo jambo. Ikindi umuntu wese uzaba atarasoza mainnet checklist, Pi ya maininze zose mpya nazo zizacaho. Niyo mpamvu ndimo kubabwira, nimuze ababishoboye nimuze mbafashe. Ndabafasha ari ukubibakorera, ariko kurutaho ndanabafasha no kubahugura kugira ngo ibi bintu mutangire mumenye kubyikorera, kuko ndababwiza ukuri launch niramukibaye bamwe kuzatubona biragoye, mwongereho ngo biragoye. Niba rero bigoye, mama nangaye hari ubwo muragira ngo dukore iki kindi, ni hawa bamwe bazaririra bakahekenyera amenyo. Bagenzi, turabahamagara muze tubafashe hakiri kare ibintu bitarakomera, abantu bakamanjirwa. Na hanyu ubwira uwumva ntavunika, habwirwa benshi akumva beneyo. Umwana uzi ubwenge bamusiga yinogereza, kandi imfubyi yumvira mu rusaku, akuwanze kumva ntiyanze no kubona. Murabeho.